Yes, reka ngusuze kandi nguha n'ikaze uwo mukunzi wacu dema kudukurikira munsi ku munsi. Reka ngubwire umuntu w'agaciro cyane rwose ko aramaze gukanda subscribe. Mwibutse n'atarayikora kuyikora kandi kugira ngo igihe cyose tuzaba dushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro. Nawe ujye ubashe kuba wakibona mu bambere ndetse turushaho no kwitubana 5 kuri 5 mu nkuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza bigiye bitandukanye. Tugende twugezaho umunsi ku munsi. None nanga tudatenze rero ndagira ngo turebere hamwe izi breaking news mu by'ukuri. Ni amakuru mashya kandi ihitirwa cyane ngira ngo tubashe kuba twayagarukaho. N'ubundi ni inkuru kugenda igaruko n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu ngu na wundi ni Papa Sava, umugabo ukomeje kugenda akora amateka adasanzwe hano mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko muri sinema nyarwanda. Dore ko afatwa nk'icyitegererezo n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye bagaragara muri filime zigiye zitandukanye. Papa Sava mwagi mumumenya mu mazina menshi agiye atandukanye barimo nga Nitegeka Garasia n'ubundi ariryo zina rye bwite, Papa Sava ndetse na Sekaganda ndetse na Seburiko kuko n'andi mazina menshi agiye atandukanye mugenda mumwita. None nanga navuga ko yaje gukora amateka rero adasanzwe ndetse bigatuma ahabwa igihembo kidasanzwe. Nibyo tugiye kuba twaribira hamwe mu buryo burambuye. Mbashe kubona gusobanura 5 kuri 5 byishwe kumeje kugenda bivugwa muri aya masaha kuri uyu mugabo. Papa Sava navuga ko arimo byishimo bidasanzwe nyuma yo kugira gucya agasetsa cyangwa se agatsungura abantu mu mugi wa Kigali, bigatuma rero ahabwa impano idasanzwe ndetse itazibagirana. Ni byinshi bikomeje kugenda bimugarukaho rero tugira ngo tubashe kuba twabirebera hamwe 5 kuri 5. Icyo ngusaba nakini ni ukunega amatwi ndetse ugakana no kuri subscribe. Ntabwo bigoye ni ukureba ngo munsi ya video urabona ahantu hari akabuto k'umweru kanditseho akajambo subscribe. Kunga ko gakandiye inshuro imwe yonyine gusa, uratubona utuntu tujambo dutatu turiho utuntu tuzogera emeza kuko hejuru ubundi gihe cyose tuzajya dushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro. Nawe ubashe kuba wakibona mu bambere ndetse turushaho no kwitubana 5 kuri 5 mu nkuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza bigiye bitandukanye. Tukugenda tukugezaho umunsi ku munsi tudatinze rero ndagira ngo turebere hamwe izi breaking news mu buryo burambuye. Ni Nitegeka Garasia cyangwa se Papa Sava nkuko mwagiye mumumenya muri beshi. Yakomeje kugenda agaragara muri filime zigiye zitandukanye zirimo inyigisho zigiye zitandukanye. Dore ko ari umugabo umaze kuba yashyira rero itafari rikomeye cyane kuri sinema nyarwanda. Akomeje kugenda agaragarizwa urukundo rutaruruke ndetse agakomeza kugenda anakundwa n'abandi bantu bakina filime hano mu gihugu by'umwihariko bitewe n'uko bisaraho n'ubundi. Ari we waje kuba yashyira itafari rikomeye cyane kuri iyi sinema nyarwanda. Kuri ubu ngubu Papa Sava yarayakoze amateka adasanzwe mu mugi wa Kigali, bimuviramo kuba rero yahabwa impano zikomeye cyane ndetse abasha no kuba yashimirwa n'umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda ari we nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Ibi ngibi byose byabereye mu birori n'ubundi byari birimo kugenda bikorwa n'abayobozi b'umugi wa Kigali, ari nabwo rero haje kuba hasabwa noneho umunyarwenya cyangwa se umuntu usanzwe kina filime hano mu gihugu cy'u Rwanda wakagombye gususurutsa aba bayobozi n'ubundi akabasha kuba yabasetsa mu buryo bukomeye cyane. Ibi ngibi rero navuga ko ari byo byaje gutuma amahirwe akomeye cyane agwirira uyu nguyu Papa Sava kuko ariwe waje kugira amahirwe yo gutumirwa muri iki kirori. Bitangira rero kugenda n'ubundi abasetsa, muramuzi uburyo agenda asetsa abantu bagiye batandukanye, akavuga imivugo igitandukanye ndetse irimo ubuhanga bwinshi budasanzwe. Ndetse ibingibi rero navuga ko byaje gutuma akundwa n'abatari bake ndetse babona ubuhanga budasanzwe uyu mugabo yibitseho. Nubwo benshi bakumushukenda bavuga ko rwose Papa Sava ngo nta buhanga afite ngo bitewe n'uko n'ubundi yanze kuba yazana umugore cyangwa se ngadashaka kuba yagira gucya ngabashe kuba yashyira umugore we iwe cyangwa se ngabane n'umugore we. Gusa kuri ubu ngubu rwose igihari Papa Sava akomeje kugenda agaruka n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye ndetse navuga ko ari we mukinnyi wa filime cyangwa se munyarwenya wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda waje kugira gucya agasuhuzanya na nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Ibi ngibi bigakurikirwa n'uko n'ubundi mu minsi yashije ariho haje kuba hagaragara amafoto agiye atandukanye n'ubundi umuhanzi nyarwanda n'ubundi na wundi ni Christopher nawe waje kuba wagira gucya rero akifatana iyi foto ari kumwe na nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Ibi ngibi rero byaje kuba byakurikirwa noneho nuko Papa Sava nawe yemeje amahanga yose ndetse akemeza n'abayobozi b'umugi wa Kigali kugeza nubwo noneho asekeje mu buryo bukomeye cyane nyakubahwa Perezida Paul Kagame akamuha inkunga ikomeye cyane. N'ubundi ni inkunga y'imodoka ihenze cyane yaje kuba yaha Papa Sava kugira ngo akomeze kugenda akora ibikorwa bigiye bitandukanye ndetse akomeze kugenda atanga inyigisho zigiye zitandukanye muri filime ze agenda kina. Dore ko Papa Sava n'ubundi mu mafilime agenda kina akomeza kugenda agaragazamo ubuhanga budasanzwe ndetse agakomeza kugenda atanga inyigisho zigiye zitandukanye. Ibintu bikomeje kugenda rero bituma Papa Sava n'ubundi yigarurira imitima y'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda kugeza ubwo rero abayobozi kuri ubu ngubu navuga ko ariwe bakomeje kugenda batekereza ibintu yaraye akoze muri Kigali Arena bikaza gutuma rero aseka baseka mu buryo bukomeye cyane. Papa Sava navuga ko rero yaje guca agahigo ko kuba ariwe mukinnyi wa filime wa mbere ubashije kuba yagira gucya akabasha kuba yahura na nyakubahwa Perezida Paul Kagame kandi akabasha kuba yamusetsa mu
buryo bukomeye cyane. Ibintu byaje gutuma rero abasha kuba yakongera kwigarurira imitima y'abafana benshi cyane bagiye batandukanye bagiye bamukunda mu mafilimi agiye atandukanye akomeje kugenda agaragaramo mu buryo bugiye butandukanye. Papa Sava n'umukinnyi n'ubundi ubimazemo igihe kitari gitoya cyane, dore ko yagiye n'ubundi agaragara mu mafilimi agiye atandukanye harimo n'amafilimi agiye akinana n'abasa musure ba naba mukarujanga n'abandi bakinyi bagiye batandukanye, cyangwa se filime yagiye akina n'ubundi yitwa Sekaganda. Ni filime bigaragara ko ari ya kera cyane, ndetse akaba ari filime navuga ko yaje kuba yatumariro amenyekana cyane by'umwihariko no mu mivugo ye yagiye ahimba cyangwa se mu bintu bigiye bitandukanye byose yakomeje kugenda akora bigaragaza ubuhanga bwe budasanzwe. Navuga ko ari byo byaje rero kuba byamumotiva cyangwa se bikamuha amahirwe akomeye cyane yo kuba rero yatumirwa nk'umunyarwenya cyangwa se nk'umukinnyi wa filime wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda ufatwa nk'icyitegererezo, akabasha kuba rero ari we watumirwa muri iyi nama. N'ubundi yari yahuje abayobozi b'umujyi wa Kigali barimo na nyakubahwa Perezida Paul Kagame, bikaza gutuma rero abasha nawe kuba yakora iyo bwabaga, noneho akabasha kuba yabasetsa mu buryo bukomeye cyane, ndetse bikaza kurangira ahawe inkunga ikomeye cyane. Ni ibintu byakomeje kugenda byishimirwa n'abatari bake gusa. Papa Sava nawe akomeje kugenda asabwa ikintu kimwe n'abafana be bagiye batandukanye, bakomeje kugenda bavuga ko rwose agomba kuba yagira gucya nawe akabasha kuba yazana umugore kugira ngo akomeze kugenda abaho nawe, noneho ari umugabo uhamye ndetse ufite n'urugo rwe, apana gukomeza kugenda ajya amafaranga ngo ahembwa ku mbuga zige zitandukanye ndetse n'abantu agenda yamamariza ari wenyine. Ibyo ngibyo rero nibyo byakomeje kugenda bigarukwaho n'abantu by'umwihariko basanzwe ari abakunzi b'uyu mugabo. Papa Sava n'ubundi ukomeje kugenda agaragaza ubuhanga budasanzwe hano muri sinema nyarwanda, ndetse agakomeza kugenda yigarurirwa icyizere n'ibigo bigiye bitandukanye, dore ko Papa Sava n'ubundi aza mu bantu b'imbere cyangwa se mu byamamare biri imbere hano mu gihugu cy'u Rwanda byamamariza ibigo byinshi bigiye bitandukanye, bitewe n'uko n'ubundi akomeje kugenda agaragaza ubunyangamugayo budasanzwe. Ibingibi rero bigakomeza kugenda bituma Papa Sava n'ubundi agirirwa icyizere n'abantu bagiye batandukanye, ndetse bakanamukunda cyane mu buryo bugiye butandukanye. Kuri ubu ngubu rero amakuru ahari n'uko Papa Sava n'ubundi amaze kuba yagera gucya agahabwa imodoka nk'igihembo cyo kuba noneho ari umukinnyi cyangwa se ari we umukinnyi ukomeje kugenda agaragaza ubuhanga budasanzwe, ndetse no gutegura filime zirimo ubuhanga budasanzwe hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni byinshi byakomeje kugenda bivugwa, ndetse ni nabyo turakomeje kugenda tubagezaho mu makuru yacu ataha. Icyo ngusaba n'ubundi ni ugukanda kuri subscribe, ntabwo bigoye, ni ukureba aho ngaho munsi ya video urabona hano hari akabuto k'umweru kanditseho akajambo subscribe, akumwe ko gakanda inshuro imwe yonyine gusa, uratubona utuntu tujambo dutatu turi utuntu kutuzogera emeze ko ku hejuru. Ubundi gihe cyose tuzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe ugibashe kubona mu mbere, ndetse turishobora kutubona na 5 kuri 5 mu nkuru, ndetse n'ibiganiro byinshi byiza bigiye bitandukanye twe tugende tukugezaho umunsi ku munsi. N'ubundi nawe amaze gukanda subscribe ngo wayikaze mu yandi makuru yacu yose tuzatukugezaho umunsi ku munsi, kuko uzajya uhita ubona notification cyangwa se ubutumwa bukubwira ko dushyizeho inkuru cyangwa se ikiganiro igihe cyose uzaba wamaze kuba wakanze subscribe. Ndabakunda cyane, reka dore mu yandi makuru ariweze kubagezweho mu kanya gato ya